Aba ni abaturage batuye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda akagari ka Gihara umudugudu wa Rukaragata bavuga ko umuyobozi w'uyu mudugudu witwa Atanazi Twishime ngo akomeje kugenda bazengereza ngo nta kibazo na kimwe ashobora kugukemurira ngo nta mafaranga ufite bakanavuga ko ngo akomeza kugenda abakorera ihohoterwa bakanagaruka ngo n'uburyo kingo yaje gufungwa igihe kingana n'imyaka 7 kandi ngo nta namatora yigeze aba ngo kugira ngo uyu muyobozi w'umudugudu atorwe muri aka gace yafunzwe ku murindi imyaka igera already n'irindi bazo ubundi buyobozi kwajyaho abo binabaho mu mategeko y'isi usibye nayo Rwanda ngo bamuzi cyangwa ko navuga yuko ubundi avaho akonje twandagiye tuzi n'ukunajyaho ava ngo tubonajyaho twabona avaho niyo mpamvu rero tugakuza kumubwira ibyo twiboneye byose akavuga ati rero umudugudu yarafunzwe ko ahantu afite ikibazo nuko umuturage mu rubanda rugufi yari umukire aramwumva ariko yari umukene nta mwumva ari we wagiye inama ufite umwana w'ikigoryi amugira inama yo kumugira ngo agumishe isambu namuhaye ayigurisha ntabizi ngiye kuko abo bayishe mbarezi nibo bavuze bati Tanazi niwe watugiriye inama kugira ngo tuhagure akora nabi nakwicira abaye umusirikare n'umuntu umeze nka wandi perezida wa repubulika avuga ati baranigaragaza aka kanya atuyobora by'igitugu nk'umuntu n'ubundi wari usanzwe yaranafunzwe uba ejo bundi yaravuze ngo n'ubundi njyewe reka mbibe n'ubundi ntaba ntose aka kanya ibyo akora byose abikora ku gitugu mu itegeko ry'igihugu ubundi umuntu wakunzwe imyaka irenze nk'itanu ayobora abantu abaturage bifuza ko uyu muyobozi w'uyu mudugudu ngo yakurwaho ndetse ngo akaba yanakurikiranwa ku by'abaturage bagenda bamushinja ngo agenda bahemukira ariko uyu muyobozi w'uyu mudugudu ku murongo wa telefoni yadutangarije ko ngo iringiri ari ishyari ngo kuba ayobora ngo bakavukire ngo akagenda baterana imbere umunsi ku munsi ngo abaturage ntibabyishimire ngo ariyo mpamvu ngo bamutanga aya makuru ejo bundi jambasanga inanga abo twabyukanye bose ariko bafite n'amashyari babona njyewe ndimo ndakora ndakoze byinshi navomye amazi ku mihanda nabyo ibigori mu muhanda ndatanywe n'umusirikare babikubye abaturage bose babizi bose nahinze imihanda nigira ibishyimbo kwa Nyanuma kugeza ubwo mpaye umuyobozi bateye imbere ubu ndi umukomisiyoneri niko kazi kanyobora noneho rero njyewe babona nzamuka buri munsi mu iterambere ntabwo ayobora abaturage umeze nk'abo bishoboke ugomba kubanza gutanga uburyo ugatera imbere abaturage nabo bakakuboneraho ubanza yo kubwira umuturage ngo nyereka wese nanjye mudugudu nawe se nziza nziza mfite nibura y'inkanga ryo mudugudu nzara ibyo mutanya ngo nyereka ikiko igikoni atashobora kucyubaka avuga kuri ni amashyari ni umuyobozi wakira abantu bose uko bashoboye abaturage bakubwira amagambo biza akavuke twabyirukanye Dr. Nahayo Siliveri umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi aganira na BTN TV yadutangarije ko iby'iki kibazo atarabizi ngo gusa bagiye kwinjira muri uyu mudugudu neza bakareba ibibazo byose birimo ngo ariko ngo ibyo kuba yaranafunzwe nabyo bakaba babirebaho ngo iki kibazo bakaba bagikemura vuba na bwangu kuko bagaragaza ikibazo nicyo tunifuza mu gihe abaturage babonye ko hari icyabangamiye bafite uburenganzira bwo kukigaragaza rero niba bigaragaye ko ibyo abaturage bavuga ari ukuri turakurikirana twumve amakuru yose neza dusesengure twumve ivuga ko umukuru w'umudugudu koko niba ari ukuri hanyuma tuhagire ibyemezo bindi bishobora kurengaho aba baturage bavuga ko ngo babayeho bababaye cyane ko ngo uyu mudugudu ngo barimo ngo wagira ngo n'agahugu kabo ngo kuko uyu muyobozi w'umudugudu ngo akomeza kugenda bahohotera uko yishakiye ngo waba udafite amafaranga byo ngo bikaba iby'akarusho ibya baturage basaba ko ngo bagakwiye kurenganurwa abaturage kandi ngo baranishinganisha ngo kuko kuva batanze aya makuru ngo ntibazi uko bari bubeho ni ukwishinganisha ahubwo ubwo tubivuze naho amakuru turishinganishije kubera yuko ubu ngubu nta mahoro turi bugire ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda.
yadufasha mu bibazo bihari abana bakabona aho baryama no muryango neza ubuse turabaho gute koko nanga redati burika nadufashe kuko rwose rani ibintu ntabwo bikwiye turasaba ubuyango abaturage bote mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga baratabazanya kuba president Paul Kagame ko yagera muri iki kibazo cy'uyu muvandimwe watawe ku gasi n'umurenge yasenyewe n'umurenge mu gihe yarafite ibyangombwa hawe n'umurenge maye kubabazwa n'ibyabaye no gutabwa k'uyu muryango ku gasi aba baturage batangarije BTN TV ikibazo ukuntu cyatangiye n'ukuntu cyagenze mu nshamaki uyu muturanye afite ibibazo bikomeye cyane Babona yarafite n'icyangombwa cyo gusana kuko bari baherutse kumusenyera ariko noneho yari yanaregezemo yarashyizemo n'amashanyarazi none abana n'umugore bajugunye hanze ibintu byose kandi imvura irimo iri hafi no kugwa yafite ikibazo cyane ahubwo sinzi ukuntu umukuru wo muri minisiteri ushinzwe ibi bintu yagombye gutabara hakiri kare kamyo ko kibazo kifashe nabaza gusenya inzu tubabaza gituma abo bantu basenya inzu kandi bari batuye bayibamo nyirurugo aratubwati inzu nayitangiye inyifite icyangombwa nta kantu yari ngufiya ubundi barayongera bamu icyangombwa cyo kongeraho ubwo baraza barasenya bafata metero barapima barangije barasenya nibyo bongeye hose bavuze ngo amatafari ne bongeyeho ngo bayakureho ahubwo base basenya inzu bashya hasi byose kandi yanayihaguza ahantu inzu yari hasanzwe inzu yarimo abana n'umugore abana bane n'umugore tubona baraje barasenya bafite amapiki benda no kwihirikaho umuntu ubwo nyuma yabwo abungu babo twabwira ati ntabwo bishoboka baragenda bwa kabiri tubona haje abandi bayobozi n'abapolisi babiri bafite imbunda haje turaceceka kuko si wasakuzanya n'imbunda nta n'igitekerezo batugirishijeho inama turasaba ko mwaturenganura none si ni ibintu urabona ibintu uko bimeze kuno n'abana ngabo muri kubabona n'abana ngabo ubuse abantu bararara mu buzima kari igihe cy'imvura kuko turasaba kujya mu murenganure umuturage Hagenimana Emmanuel nawe ntahwema kugaragaza uko ikibazo cyagenze mbere y'uko bamusenyera Uvande ngiye kugusenyera ku buryo mu mateka utazigera unyibagirwa yes reka ngusenyere ku buryo utazigera unyibagirwa Jewe icyo nemera cyangwa umwanda gifite ibyo ngomba kubaka birahari icyo ikindi kundi byamaye icyangombwa mumpamagaye ndagifata kibura amategeko kuza muhe mukaza gusenya mushinga inzu bugore n'abana aha ni iwanjye mamaze imyaka itatu aho ntuye harazwi kuza kunsenya kwa nini shababu se unyaka ibyo rerengo birahari itegeko rivuga ngo iki itegeko rivuga ngo iki icyangombwa cyari cyo gusimbuza nimereye hasi reka noneho baze n'ibifunda se bayicukure nibasanga ariyo nyubatse ubu nibasanga atari inzu ya mbere ibyo wangije babyishyura yego babyishyura fonda sicukurwe hasi nibasanga ariyo nongeyemo atari inzu ya mbere n'inzego zahise n'abaturage barahaje dufite abantu umunani umbwira ahantu ushobora kurara ari inzu yanjye yari iriho bayikuyeho reba abana mfite harimo n'abanyeshuri bigara ku kigo bose byose ibyo arabihiritse ndibaza ndarara gusa ndajya muri no modoka muri cyose ariyo arimo ndara ku murongo wa telefone tugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa mu murenge wa Gahanga ntahwema guhakana ko uyu muturage atanamuzi umuturage yewe simuzi cyane inzego z'ubugenzuzi z'akarere n'umugini nazo zaserutse ko hakozwe amakosa baguye rero bakamubwira ko ngo mu gihe uyu Rutubuka Emmanuel adahwema kugaragaza ko uyu muturage atanamuzi ariko papuro byo bigaragaza ko ari we wakimuhaye kandi kinasinyo na kashe yiwe ukaba kibaza igihe bizarangira Imana ishimwe Pierre BTN TV Rwanda mu karere ka Kicukiro I Kigali
Nyandwi Jackson ni umuturage utuye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ntongwe aha ni mu kagari ka Nyakabungo mu mudugudu wa Kigabiro. Uyu muturage avuga ko ngaherutse guhohoterwa n'umwe mu bashinzwe umutekano muri uyu murenge wa Ntongwe. Uzwi cyane nka Daso, amazina akaba yitwa Nicolas Majyambere. Uyu musaza avuga yuko ngo yaje guhohoterwa n'uyu muyobozi. Ubwo yamusangaga ngo mu rugo rwatagiye kurara irondo, maze ngakamwadukira akamukubita kugeza ubwo ngo yaje kumwe yakaramuhungariruka. Nyuma ariko ngaza kumukubita umutega kubita impanga si kugeza ubwo ngo yaje kuzana uruguma ngo maze aza kwibaza icyo umuyobozi w'umudasa ari kumuziza amazi bikamuyobera. Ikibazo nahuye nacyo jewe nawe ni kibazo ku itariki 14 z'ukwezi kwa 10 kwa gatanu mu gitondo hari saa 11 nahuye ni kibazo cy'umudaso waje ansanga iwanje ambaza impamvu ntarayirondo musobanurira ko hari ikibazo nagize cyatumye ntaboneka kugira ngo ndare irondo. Noneho arangije Daso ntago yigeze yumva ikibazo cyanjye uko kimeze, ahubwo yahise afata icyemezo cyo kunyirukankana. Anyirukankanye ubwo yaranteze ngo ahantu hakukumuwe n'imvura ndakomereka cyane ku buryo uruguma rwanjye narujyanye kwa muganga ikinazi. Nkihagera bahise banyohereza muri hopitali, niho nahise njya kwivuriza muri hopitali kwa muganga hepfo yitwa Nicolas Majyambere. Uyu muturage avuga yuko ngo kuba atararaye irondo atari yabigizemo ubushake bwe, ahubwo ngo byateye n'izindi mpamvu yari afite biza kumubuza kujya kurara irondo. Ariko ngo uyu mudaso akigera mu rugo rwe ngo yatangiye kumukubita, maze ngo umuturage amubwira yuko ngo yagakwiye kumuca amande agera ku mafaranga 5000 baca ngo umuturage utigeze arara irondo, maze ngo agerageje kuyaha uyu mudaso. Uyu mudaso ngo aza kuyanga biza kurangira ahubwo ngo akomeje kumukubita, maze yibaza impamvu umuyobozi wakarebereye abaturage ari ukubita abaturage. Namubwiye ko ngomba gushaka amafaranga irondo ntaraye amafaranga nkayamuha, yarabyanze akimara kubyanga. Nabonye ko agiye ashaka kugira ngo ajye kunkora ihohoterwa nk'iryo yakoreye uwo mugenzi wanjye, niyo mpamvu nahisemo kugira ngo niruke ngende njye gushaka amafaranga y'irondo ntaraye y'amande y'abandinze nyatanga. Arabyanga, noneho yarabyanze, we ntiyabyihanganiye, ahubwo yanyirutseho kugeza aho yanyirutseho cyane akamfata akantega nkikubita hasi nkagwa mu cyobo cyacukuye amazi yari yaracukuye. Nicyo cyankomereje cyane mu gahanga hazana ubuguma rukabije. Uyu musaza avuga ko ngo akimara gukubitwa yaje kwitabaza abaturage ngo bamutabare, nibwo ngo abaturage baje kumutabara, maze uyu musaza nawe ngo yihutira kujyana ikirego mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi. Ariko ngo kugeza na n'ubu ntacyo bigeze bamumarira, dore ko avuga yuko ngo yakubiswe ku itariki 5 z'ukwezi kwa 10, none kugeza aya magingo nubwo ngo yitabaje urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo birirwa bamutuma dosiye zitandukanye, kandi ngo uyu wamukubise wakiri mu kazi akiri kwidegembya akibaza impamvu atigeze atabwa muri mbi cyangwa se ngo bamukemurire ikibazo cye maze ngo bikamuyobera. Haba Nyandwi Jackson ndetse n'abaturanyi be bose batunga agatoki uyu mudaso kuko ngo akunze guhohotera abaturage abakubita. Ibyo bavuga yuko ngo ibyo akora binyuranyije n'amategeko, yuko ngo yagakwiye kuyobora neza atabakubita, dore ko ngo muri aka kagari ka Nyakabungo ngo abaturage amaze gukubita ari benshi cyane, nyamara ngo bamuregera inzego z'ubuyobozi ntizigire icyo zimukoraho. Wenda sinzi ariko ikigaragara cyo nuko hari abantu bamukingira nk'ikiboko ari umuyobozi wenda wabanga kuba wamufatisha kandi yarakoze icyaha nk'icyo. Arahari bita rwose Tshibaze Emmanuel. Icyo gihe yajyanye na mudugudu we bamubaza ko ngo adafite wese, bamubwiye ahantu yakoraga baramujyana mu mugezi, baravuga ati jyewe wese murabona ni mu bikorwa kandi ngiye mu cyiciro cyanjye ntabwo nishoboye naratangiye, none mureke mbirimo. Baramufashe bamujyana ku kagari, yarahiriwe bamukubita yaramufashe akajya yamucuritse amaboko umutwe ureba hasi noneho amaguru areba hejuru, umuturage yagwa. Uwo muturage yari yafashe nyine yananirwa yagwa hasi agahita amunyuka amukandagiraho, yaratabaje kugeza aho keya kuva mu gitondo kugeza keya saa 8 niyo yamukuyemo imusaba imbabazi kubera ko ariho abantu bakorera.
bifuza ko uyu mudaso witwa Nicolas Majyambere yakimurwa muri aka kagari cyangwa se agashakirwa indi mirimo ngaho kugira ngo agererwa kubita abaturage kugeza na nubu ari kuyo nyandwi wakomeje kugenda atakamba asaba inzego z'ubutabera ko zamufasha maze agahabwa ubutabera dore ko ngo yamukubise kugeza ubwo azanye inguma maze akaza kuvurirwa mu bitaro by'akarere ka Ruhango biherereye mu murenge wa Kinazi dore ko ngo nta n'icyabasha kwikorera kuko ngo n'udufaranga twose yari afite natwo ngo yatumariye mu bitaro yivuza kandi ngo uyu mudasa wakomeje kugenda ahembwa nta n'urwego na rumwe rwigeze rumukurikirana ngo aryozwe ibyo yakoze ku murongo wa telefone twagerageje kumuhamagara uyu mudaso ntago yigeze twitaba umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefone yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Ntongwe Nahayo Jean Marie Vianney ariko ntago yigeze twitaba mu butumwa bugufi nabwo twamwandikiye nabwo ntiyigeze abusubiza mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson ahandi ndi mu kagari ka Nyakabungo ndi mu mudugudu wa Kigabiro ndi mu murenge wa Ntongwe aha ni mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.